Reka tubasuhuze tubifurize aho muri hose kwihangana gukomera no gukomezanya kuri uyu munsi wa mbere dutangiyeho icyumweru cy'icyunamo twibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Dukomeje rero ibiganiro byo kongera gusubiza amaso inyuma kureba ubundi byatewe n'iki, hanyuma ariko tunareba numvikana no kwibuka twiyubaka n'intambwe imaze guterwa mu kongera kubaka igihugu. Byatewe n'iki? Abakurikiye ikiganiro cyatambutse mu gitondo hano kuri televiziyo y'u Rwanda mwagiye mwumva amateka cyane cyane uruhare rw'ubuyobozi. Ngira ngo icyo kiganiro cyagaragaje ubuyobozi, imitegekere uko yari yifashe muri icyo gihe, kumva ko perefe yandikiraga burugumesitire akandikira umukonseye. Ibyo ngibyo umuntu ashobora kuvuga ati birumvikana byari mu ibanga ry'abategetsi, ariko byaje kugenda bite kugira ngo ibyo bintu bive mu biro muri ayo mabaruwa bandikiranaga bisandare mu baturage? Abaturage nabo barandikiwe, abaturage bo babyigishijwe bati se abantu bari basanzwe baturanye badatutira batongana, byaje kugenda bite kugira ngo bamwe badukire abandi babice byo kubatsembaho? Turagaruka rero muri iyo mizi ya jenoside, ariko cyane cyane tureba ibimenyetso, amarenga ndetse n'ibindi byifashishijwe mu gukwirakwiza ibyo bita propaganda, kugera ubwo byandikwa ku mitwe y'abantu bikaza no kujya mu bikorwa. Dufite abatumirwa turi kumwe nabo muri iki kiganiro, ni munyemerere mpere kuba turi kumwe hano muri studio. Ndi kumwe n'umushakashatsi ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ariko na jenoside yakorewe abayahudi, Tom Ndahiro. Ikaze mu kiganiro Tom. Murakoze Barore. Muri iki kiganiro burya nta uribara nk'uwaribonye. Turi kumwe n'inararibonye Dr. Emile Rwamasirabo. Tubahaye ikaze mu kiganiro. Murakoze Barore. Dr. Emile Rwamasirabo ni umwe mu bo aya mateka yagizeho ingaruka zikomeye. Twakomeje kubyumva, ngira ngo no mu kanya mwari mukurikiye bivuga ngo si umugani. Ntabwo ari umugani, ibi bivugwa ni ibyabaye ku bantu bamwe bariho, abandi byarabahitanye. Turaza kugenda twumva rero ubwo buhamya. Reka tunyarukire i Rutsiro. I Rutsiro ni mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda. Turi kumwe na Honorable Odette Nyiramirimo. Muraho? Muraho neza Cleophas. Nimwihangane nimukomere. Murakoze kandi namwe mukomere. Abantu ubundi bazi kuba i Kigali, ariko i Rutsiro amakuru yaho hari n'uwatubaza ati kuki mumuhamagaye i Rutsiro ubundi twari tumuzi i Kigali? Ubundi mba hose kuko Rutsiro niho iwacu, ariko tariki 21 z'ukwezi gushize haba icyo bise guma mu rugo. Nari nagize ibyago, nagiye gushyingura mukuru wanjye binsanga ku Rutsiro, abariho rero nguma mu rugo. Murakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Nawe uraza kudusangiza kuri aya mateka y'u Rwanda, cyane cyane amarenga n'ibimenyetso byakoreshejwe, nuko mwebwe icyo gihe byari byose urumwe mu bari mu ishuri, uko mwe mwabibonaga noneho nk'abize mwagera mu rugo mukatubwira nuko n'ababyeyi nabo bumvaga ibyayo mateka n'ayo marenga. Murakoze rero, reka mpere kuri Tom Ndahiro hano mu kiganiro. Tom, jenoside uyu munsi urubyiruko rudukurikiye ruri mu rugo, cyane ko ni gahunda yaguma mu rugo. Ushobora kwibaza ngo ari kubundi abantu bakoze jenoside barabivukanye, abo bantu ni bantu ki? Bigenda bite? Byagenze bite mu Rwanda? Murakoze Barore. Nibyo koko buri mwana bavuka ari muziranenge. Ibyo uko azakura, uko azakora bituruka ku burere, bugaturuka ku nyigisho, bikanajya no mu ngengabitekerezo. Noneho tuze ku kibazo cya jenoside. Hari abantu twita aba ideologue cyangwa abakangurambaga cyangwa abacurabwenge ba jenoside, nibo barema umwicanyi. Ndagira ngo rero tuze kureba, nakavuze byinshi, ndavanamo igice kivuga ku ivangura rikorerwa umuntu nyiramukubitwa cyangwa uzakorerwa jenoside, kuko hari abantu babibayemo.
ariko ndaza kwibanda ku bintu bine. Icya mbere ni uko abo bacurabwenge igihe cyose bashimangira ko nta huriro bagirana nabo bita abanzi babo ndetse bakabita abanyamahanga. Icya kabiri ni uko ikibi cyose ku isi kibaho, kiba ku gihugu gitwererwa nyiramukubitwa, ariko ibyo bigakorwa ku rwego rwo kugenda barakaza abantu ngo amaherezo umugambi wo kuzakora abo bantu wo kuzatsemba ubwoko cyangwa igice kimwe cy'abantu bizabeho nta ababikora bakabikora babyumva bumva ari urwego rwo gukunda igihugu no kwitabara. Ariko ibyo ngibyo ahanini bikagendana no gushishikariza ubumwe bw'abatari ba nyiramukubitwa. Aha mu Rwanda turaza kubitangamo ingero, ubumwe ikitwaga ubumwe bw'abahutu, ari nako ikintu cyitwa Hutu Power cyavutse. Icya gatatu ni ugusingiza cyangwa guhakana jenoside. Icya kane kikaba gukoresha ahanini imvugo z'incamarenga, kubera ko ahanini baba banakora icyo cyaha bazi neza ko ibyo bakora atari byo, cyane cyane mu rwego mpuzamahanga. Unyemerere mvuge ntange urugero, ingero kugira ngo wenda tubone kwinjira neza mu kiganiro. Umuntu wari mu Rwanda akuze uyu munsi iyo amatariki atangiye agomba kwibuka ikintu cyitwa RTM, akakibukamo indirimbo 3 z'umuntu witwa Bikindi, indirimbo yitwa Twasezereye, indirimbo yitwa Intabaza abantu bakunze kwitwa Mbwira Bumva, nitwa Kabyutso abantu bakunze bazi nkananga abahutu. Ariko irebye ibyaririmbwaga muri icyo gihe, izo ndirimbo ebyiri Akabyutso n'Intabaza byarebaga cyane ububi bw'abatutsi n'ubumwe bw'abahutu, ndabisobanura. Ariko ibyo bice bine ndagira ngo nkundire ngo turebe ukuntu byakubiye mu magambo make y'akantu k'agatabo kasohotse muri 1972 u Rwanda rwizihiza ubwigenge ku nshuro ya 10. Kanditswe nande? Kanditswe na Repubulika y'u Rwanda. Nagatabo k'impapuro nk'ijana32. Ariko mu ntangiriro mu ikubitiro rwose ni ku rupapuro rwa mbere n'urwa kabiri ndagenda nafashemo interuro ugenda wumva icyo zigamijeho zinahura. Uwavuga karengane no gusagarirwa kwa rubanda rugufi ari rwo ahanini mwene gahutu byakwiriza umunsi bigasingira undi. Ingoma ntutsi, iyo ngoma niyo nkuruzi y'ibyago mwene gahutu yagize byose, ikaba yari imeze nk'ikiguri cy'ubugira nabi. Ni cya gice nabubwiye cyo gutwe ibintu byose bibibaho bifite abantu bitwererwa ahanini ni ba nyiramukubitwa. Hakaba igice kivuga ngo ku ingoma ya Gatutsi n'Akazungu, aho abazungu badukiye mu Rwanda, abo banyamahanga bombi basangiraga kunyunyuza amaraso no kurya imitsi ya gahutu, baramwonka karahava. Muri icyo gihe abahutu batangira guhumuka, banga gushirira ku icumu, nibwo basabye ko ubwo bugome bwakwimurwa mu gihugu bugaha icyicaro ubuvandimwe n'umudendezo kuri bose. Ufashe aya magambo avuze muri aka gace gato, icya mbere ni uko hari ubwicanyi bwabaye muri 1959. Ubwo bwicanyi buhindutse ikintu cyiza kubera ko habayeho kwitabara ko abantu bashaka kugirirwa nabi. Ikigira Abatutsi abanyamahanga uracyumva nacyo. Uwo ni umwideologue uvuga. Iyi ni leta, ni igitabo cyasohowe na minisiteri yitwaga Minisiteri y'Itangazamakuru. Ingoma ya Gatutsi n'Akazungu, aho abazungu badukiye mu Rwanda, abo banyamahanga bombi Abatutsi n'Abazungu barabanyamahanga. Tom, uraza gukomeza. Dr. Emile Rwamasirabo, uwo mwaka iki gitabo gisohowe n'iyari Minisiteri y'Itangazamakuru wari muri Kaminuza y'u Rwanda. Ni umwaka kandi abadukurikiye twibutsa ko ari bwo hasa naho hari hatangiye n'icengezamatwara ryo gushaka guhirika Kayibanda, nubwo yavugaga ibyo nawe yabivugaga bamuriho.
abizi cyangwa atabizi ibyo simbizi byari bimeze bite. Aravuze ngo abo banyamahanga bombi, ubwo bunyamahanga bwabagaragaragaho, udukurikiye niko yakenera kukubaza. icyo gihe muri 72 nyine yewe nari umunyeshuri, nari mu mwaka wa kabiri kuri kaminuza niga ubuvuzi, kuko icyo gihe cyari igihe gikomeye. Twabonaga kuri kaminuza hariya Butare hari inama ziba mu ishyamba, ririya shyamba bita Arboretum nijoro, rikazamo abasirikare y'abapolisi n'abayobozi, prefe bakaza kuri inama hamwe n'abandi banyeshuri. Ariko icyo gihe ntabwo twabaga tuzi neza ibiriho, uretse yuko umwuka mubi wari mwinshi, cyane cyane yuko byari bijyanye n'ibyabaye i Burundi. Ku muri uwo mwaka hari habaye amakimbirane i Burundi, habaye indwano zaje gupfamo abantu benshi, abandi bahungira mu Rwanda. Ariko perezida w'u Rwanda icyo gihe nawe abifitemo uruhare, ko yari afatanyije n'abateye intambara. Niba nibuka neza ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu, yego ni icyo ugiye kuvuga ko nicyo ushaka kubaza, ukuntu u Rwanda rwari rubifitemo uruhare. ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu 72, twese twarabyutse mu gitondo muri kaminuza, dusanga abanyeshuri benshi bari hanze, babyutse kare, bose bafite radiyo, barakurikira radiyo Burundi. wabonaga abenshi nyine babaga bafite radiyo bakurikira, babaga ari bagenzi bacu b'abahutu, niba nabivuga gutyo. Uko twasohokaga mu gitondo tujya gukora siporo, abanyeshuri bose bakoraga siporo, tukabazana tutese kuki abantu bose bari humva radiyo. Ariko kubera ko tutari tuzi ibyo ari byo, turakomeza tujya kwikorera siporo, turagaruka. Niho twumvise yuko habaye intambara ikomeye i Burundi, ko hari hagiye kuba kudeta, ariko yuko ngo itashobotse. Ariko kubera yuko ibintu byose ntabwo byavugwaga, nta tangazamakuru ryabagaho, twamenye neza ibyo ari byo. Nyuma tuza kumenya yuko hari umugambi wo gukora kudeta i Burundi, na perezida w'u Rwanda Kayibanda bifitemo uruhare. Ariko uko twaje kumenya nuko hari umugambi yo kugira ngo nibikundi Burundi noneho ni Rwanda, naho wa mugambi wo kumara abantu uzabe. Barabyeruraga icyo gihe ntabwo babyeruraga ngo uzabimenye, kuko turi ku kintu cyitwa amarenga n'imvugo zeruye n'ibimenyetso. Ntabwo beruraga, ntabwo baravugaga batese ariko i Burundi byagenze bite, kuki radiyo itavuga. Ariko ugasanga ari abantu benshi mbega bari bazi umugambi, barayi kuri radiyo. Urumva ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bipfa kwikora. Ariko Tom aravuze ngo icyo gihe leta y'u Rwanda mu itangazo yashyize ahagaragara mu gitabo biziza imyaka 10 y'ubwigenge muri 72. Itangazo ryaje nyuma. Aha iki byasohotse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi. Ibyo byari byarabaye. Yego nicyo shaka kubaza, iyo leta ivuga ngo abo banyamahanga bombi murahari, mwagize ibyago byo kuba muri ayo mateka meza atyo, ubu bunyamahanga leta yabitaga bwerekanwaga n'iki? Mwumvaga muri abanyamahanga koko? Rega ibyo ni ibintu byari bimaze imyaka myinshi, bisa nkaho byemewe yuko turi abanyamahanga. Ni ibintu byatangiye kera na independence itaraba, abanyapolitiki b'u Rwanda bavuga yuko ngo ubundi abanyarwanda ni abahutu, abatutsi n'abanyamahanga. Ibi ari mu nyandiko, ari mu za disikuru z'abapolitisiye b'icyo gihe, ba Parmehutu na Prosoma. Ibyo ni ibintu bavugaga, byari bizwi, ku buryo nk'umuntu yumvaga, tuvuge nk'uko baje, reka nguhe urugero nka rumwe.
buri turi nko muri segonderi mwaka wa nyuma wa segonderi akademi militaire yaza gushaka abantu bajya muri école d'officier byabaga bizwi neza yuko abajyayo ni bamwe hazaga umukomanda w'umubirigi witwaga komanda de Grotte ariwe wari ukuriye akademi militaire y'i Kigali yakoraga turi y'amashuri yose icyo gihe mukaba muzi mwebwe yuko mutajyayo muri iyo conference n'impapuro zo kwaka kujya muri iryo shuri ntimwazibonaga ko batazibahaga ko mwumvaga mutari abanyarwanda mudashobora kujya muri iyo akademi militaire iri ni ibintu byari bimaze imyaka bizwi mu Rwanda abantu bose bari bazi muzi yuko muri abaturage bafite ibyo badashobora kujyaho ikindi cyabonekaga byari bizwi neza yuko umwana urangije primaire agakora ikizame cya leta niyo waba uri uwa mbere mu gihugu kuko ingero zirahari abana tuzi ko bari aba mbere mu gihugu ntabwo byavugaga yuko ubona ishuri wari riburaga pe kubera icyo uricyo murakoze reka nyarukire Rutsiro mbaze honorable Odeta Nyiramirimo nawe aradukurikiye turi kumwe ntadukurikiye turi kumwe muri iki kiganiro twifashishije Skype honorable Ambasaderi Emile Rwamasira baratubwira uko kuri kaminuza byari byifashe icyo gihe muri 72 aho ngaho twavuga ngo yari muri milieu intellectuel wowe icyo gihe wari hehe byari byifashe bite kuri kiriya Tom yavugaga ngo abatutsi bari bariswa abanyamahanga ubwo bunyamahanga bwakugezeho yewe ubwo bunyamahanga narabwumvaga nari nkiri umwana icyo gihe 72 nari mu ishuri ry'Inyamasheke ryari ishuri ry'abakobwa riyobowe n'ababikira b'ababirigi 72 rero ntabwo navuga ngo muri icyo kigo hari icyo twumva twe byabaye 73 tuhagera ndaza kubibabwira ariko mbere nyiri no muri tronkome ku Nyundo ntarajya Nyamasheke hari ubwo higeze kuza umuminisitiri w'amashuri w'icyo gihe araza mu gitondo kare ati mwese nimujye mu kibuga tujya mu kibuga avuga amagambo menshi mabi icyo gihe nari mu wa gatatu wa tronkome aravuga cyane ati mwa bakobwa mwe murashaka kwicana murashaka gukubitana mujye mukubitana ariko ntimugakatse iryo jambo nibuka yavuze sigara nibaza ntisi biniki bashije abakobwa twaturukanaga Rutsiro twajyanaga kwiga ku Rukundo twari inshuti twariganye primeri duhora tugendana babajije mbona batangiye gusa n'abandakarira ese byagenze bite ko mutansobanurira ngo si mwese mwashakaga twe bandize ngo ubwo se urambwira ko abatutsi bene wanyu batakubwiye kuko mwashakaga kutwica ibyo bintu birantangaza numva ibyo ari byo ndetse kuko hazaga se wa bamwe gutwara cyangwa nge hazaga kuri basaza banjye tukaza n'amaguru dutaha kujya mu tuza mu nzira yose kugera hano Ikinunu ise w'umukobwa agenda anuka irakose ngo ko avanye n'abandi wacu bageze mu ishuri ngo kwitandukanya na bute bikanyobera akanetse ibi bintu nkamubaza ndetse bitandukanye nande iyi ntambara sinayibonye sinabonye ukubita undi sinabonye ariko ibyo bintu byarabaye ko byantangaza ndetse nyuma naje kubibaza biseho kunyuma
igihe minisitiri w'amashuri aza akavuga ko ari abantu bagiye gukubitana ubundi byari ibiki nyuma rwose ndi muri univerisite nabibajije yitwaga Marie Jeanne Nopeni ikikazi aza kumbwira ati burya rero ati ko hari abahutukazi bashakaga ati ariko bavuga ko ari abatutsikazi bashatse gukubita abahutu icyo gihe rwabireba ubundi abatutsi bari bahari nta icyo gihugu sinari narigeze nanabitekerezaho para abatutsi kuri icyo kigo nabonaga twese turi abana bamwe basa basangira bakora n'ibintu byose dukina siporo dukora ibintu byose yewe utumvise urundi akamusobanurira ese ariko ukagenda wumva rimwe na rimwe aje haba hari icyo gihe honorable mbere yuko tugaruka muri studio haba hari imvugo runaka y'amarenga yaba yarakoreshejwe mu icyo gihe muri tronkome habaga ibyo bintu by'amarenga byariho cyane ngo ariko ngo harya ngo bamwe ngo baruta abandi ngo ese ngo babarusha iki harya ngo ese babarusha ubwenge ngo ariko ngo mujye mwireba ngo mumenye ko nta gihugu urusha abandi ariko kuko nari umwana ntabwo numvaga ibyo bintu bishaka kuvuga narabyumvise ariko mu kigo nk'ubwo minisitiri amaze kugenda diregitirise yarongera dukoresha ikintu kimeze nka rasamburoma inama y'abanyeshuri bose aravuga ati bana rero mwese muri bamwe mwese muri abana banjye mwese tugomba gukundana hagize n'ikibazo najya aza akimbwire ariko sinzongere kumva hari uwashatse kubita murakoze cyane ibyo birangira murakoze cyane Dr Emile imbere yuko mpa ijambo Tom hari ibyo muhurijeho uragira uti muri kaminuza bamwe baraye bumva radiyo twe tubyutse biradutangaza biranadutungura honorable Odeta Nyirambirima tumva ati nge nari umwana ariko nabo biganaga bari abana ese kuki hari ibyo bazi ariko we ukumva yifitiye innocence du cœur umutima we yumva rwose ati twari abana abo basa naho bafite ibyo bazi babaga byabagezemo gute ese bakoreshaga yahe marenga ku buryo mwe mubyuka bigasa naho byabatunguye ariko urebye nuko mu by'ukuri mbega tuvuge mbere ya 72 cyane cyane mbere y'ibyabaye i Burundi abanyeshuri babanaga neza rwose abantu baturanye mu mashambure nta kintu mbega kiboneka yuko ari ikibazo hagati y'abanyeshuri benshi habaga rero udutsiko tw'abantu baga bazwi urebye iyi gurupe ya naguha n'amazina rwose kuri kaminuza y'abantu wasangaga ari bo babishyize imbere bake kenshi na kenshi wasanga ari abantu ba za Ruhengeri na Gisenyi ariko tutumva impamvu abanyeshuri bake abandi batazi n'ibyo ari byo ugiye no kugereranya ntabwo wavuga yuko abanyeshuri b'abahutu bose bari babizi ntabwo ari byo rwose ku buryo nabo wasanga babaza tese ni ibiki ukabona rero hari agatsiko k'abantu babirimo bakorana n'ubuyobozi kubera yuko nimugoroba nk'uko nakubwiye wabonaga inama ziba hagati y'ubuyobozi n'abasirikare n'abo banyeshuri ariko ntawe uzi ibyo ari byo biza mbega kugera no muri 73 mbega bisa nk'ikintu kije tutazi aho cyavuye batangiye gushyira amalisite y'abantu ku kibaho bavuga ngo aba batutsi babe bavuye kuri campus mbere ya saa sita z'ijoro wabaza n'abandi banyeshuri ariko amalisite ninde wayashyizeho
ukabona nabo ntabwo babizi. Urumva yuko ntabwo ari ikibazo wasanga hagati y'abantu, mbega kubera yuko badakundana cyangwa bafite urwangano rusanzwe bavukanye, wasangaga rwose hari ubutsiko bw'abantu babigeza mu bantu benshi. Urakoze cyane Tom Ndahiro. Twari turimo kuvuga abo bacurabwenge, tuvuga n'ingaruka byagiye bigira ku bantu, ariko nanone ubu hari umwana w'abadukurikira avuga ati none se niba urutonde rwarasohotse kuki atagiye muri registrariya kubaza ariko uru rutonde rwakozwe nandi? Mbese ashaka kuvuga ati se nyiramukubitwa ntashobora no kurezista, ntashobora no kubaza uburenganzira bwe? Biba byagenze bite kugera ubwo nyine abona ikirisite kiri aho ati buriya ni ugutaha nyine nta kundi? Reka ngarutse ku kibazo cy'ubunyamahanga hanyuma nsubize ikibazo. Dr. Rwamasirabo yavuze ko icyo kintu cyari cyarabaye cyaramenyerewe kwitwa umunyamahanga. Bavuga muri discours byararirimbwaga icyo gihe, byararirimbwaga cyane. Ni indirimbo yitwa Turatsinze, yitwa Gahuta uri wese, ganza Rwanda ni yawe, dore Rwanda ibonye beneyo, Gahuta uganza nta mpaka. Umunyarwanda yari umucumbitsi, ubunyamahanga bwe no kuba ari icyonnyi, gufatwa nk'icyonnyi mu murima cyangwa icyatsi nka kuri suka, niko bamufataga. Ibyo ni ibintu byaririmbwaga. Ikindi nuko hari ibintu bigenda bikwereka ngo sinibukaga ko iby'i Burundi byabaye byaturitse mu kwezi kwa gatanu, ariko mu kwezi kwa kane kwa'72 hari abapadiri bari ku Rwesero bandika urwandiko bavuga ko leta isinziriye, abatutsi babakiranye babazamukanye. Iyo noneho gusinzira abapadiri b'abanyarwanda harimo uyu Havugimana wari ahangaha wari igisonga cya Musenyeri Ntihinyurwa, yari abarimo mu basinyirwa urwandiko ko basinziriye, bibagiwe, batangiye kwibagirwa inyungu za revolution 59. Urumva ya marenga, mwasinziriye mwibagiwe ibyagezweho, babazamukanye. Iki kintu rero ntabwo ari ikintu cyaje ari ikintu gitunguranye kandi byahoragaho. Ikibazo rero cyo wanabajije uti yego isobanura mpamvu ry'iyo nyandiko y'abapadiri nubwo tutayifita byari irihe? Hari habaye iki gituma bicara? Hari ishyirahamwe ryari ryashaka kujyaho ry'abapadiri b'abanyarwanda, bumva ko abapadiri bose ari bamwe bakwiye kuharanira inyungu zabo, cyane ko bari bafite impungenge z'uko hari influence y'abapadiri b'abanyamahanga babiri, kuko babigiragamo uruhare igihe cyose. Ndetse hari n'abapadiri bamwe b'abazungu rimwe bagendaga birukanwa, sinashatse sinagiyemo. Ariko iyo wumva abapadiri aribo bavuga ngo nyamara habayeho gusinzira, twibagiwe ibyagezweho, none ko bumva bari bateranyijwe no kwikuraho imbaraga z'abapadiri b'abanyamahanga. Turutsa ko Kiliziya y'u Rwanda icyo gihe ifite n'abasenyeri b'abazungu, kuki bototeye bagenzi babo noneho bagatangira kubwira leta ngo yasinziriye nyine. Niko kuri bo, nicyo kuri bo gutangira kwirukana ba Rwamasirabo n'abandi n'abakozi. Baravuga ngo abatutsi babaye benshi mu mashuri no mu mirimo. Nibyo bitotsi bavugagabo, ya marenga. Nyamara habayeho gusinzira no kwibagirwa ibyagezweho n'ibyagombaga kugerwaho. Cyane ko discours programme ya Parmehutu yavugaga ko uburezi bwose bugomba kuvuga mwene Gahutu. Discours programme yananditswe mbere y'uko ubwigenge buboneka. Ariko niyo politiki ya Parmehutu yigishwaga abana binyuze mu babyeyi. Wenda Honorable Nyiramirimo araza kubitubwira. Nasomye ubuhamya bwe mu gitabo cyasohowe na Senerije.
ukuntu yajyaga muri bisi bamusubije iwabo agasanga no muri bisi umukomvuwayeri azi ko umututsi atagomba kugenda muri bisi akagendesha amaguru. urumva ni ukuvuga ngo hari shene y'amakuru yanyuragaho. urabaza ngo abapadiri bandikaga batereka ngo ikintu kikubwira ngo imvugo y'amarenga muri 90 intambara irateye, inkotanyi zivuze porogaramu yayo. muri 90 hasohotse isibo nomero ya 6. hari article yaranditswe n'umuntu witwa Sixbert Musangamfura, reka mvuge mu bwo babyivugiye mu gihe cya repubulika ya mbere. magingo aya wenda agapanga kaba karavuze, agapanga kaba biranditse n'imiri icyo kinyamakuru bishyirwa muri rubanda, ni ikinyamakuru kiri open. noneho akajya uwo mugambi, ni ukuvuga ngo umugambi wa jenoside komeza usome d'abord urangize iyo nteruro. hari abavuga bati dukeneye indi 59 kugira ngo twongere tumare imyaka 30 turya tukaryama tugasinzira. agahoro ko mu 1959 kakanguye abatutsi benshi. nyuma yaho ibyagiye biba abenshi turabizi. kuki abashaka kubaka igihugu tutakorana nabo bakangutse bose maze izo nkovu zikomorwa burundu? utemera iyo nama uwo ari we wese arashaka ko igihugu cyacu gihora mu ntambara. reka ntarasobanura ibyo ari. mu kwezi kwa kabiri hasohoka kinyamateka ya Kiliziya handikamo umuntu ntekereza ko izina rye ritari ryo kuko yise Muhorakeye D. nta munyamakuru witwaga Muhorakeye D wabaga muri kinyamateka. noneho nawe yandika kuri 50 bandikaga icyo gihe Tom. ndabaza abandikaga muri kinyamateka ndabibuka. uwo Muhorakeye ku rupapuro rwa 3 aravuga ngo ubwo rero Gihake yongeye kugariza u Rwanda, inkotanyi zikaba zitugera amajanja, kaga pariti kacu ashyira mu dukubo, kandi fondateri wako yigeze kuvuga ko tuzakifuza, gakwiye kugaruka. ako gapariti sa kandi ni Parimehutu. aho ni muri kinyamateka, ni muri kinyamateka ya Kiliziya. iyo baza rero ngo muri 72 ngo abapadiri bavuga aha ni 91 hafi nyuma y'imyaka 20. ibindi byanditswe na kinyamateka n'indi sije umuntu yashobora kuzavugaho, ariko wumve imvugo irimo mukanguke zikaba zitugira amajanja kagapariti kacu. iyo mvugo mu kinyarwanda akantu iyo bakagira gato bakabashaka kukagira keza. akantu keza n'umuntu wamwe akavuga ati ndashaka gatama, ndashaka akantu akanaka. Musangamfura ariko kumva wowe aragenda agahoro. uyu w'agapariti ariko tuzakifuza kubera ko bwa bwicanyi bwabaye 59. muri 42 ya disikuru ya Mugeserarehu atangiye noneho kwerura. abo bari amarenga warerura ati dukwiye kunyuza abantu iy'ubusamo. ariko mu gihe kinyamateka yasohokaga mu kwezi kwa kabiri, muri uku kwezi Mugesera yari yasohoye inyandiko mpine ivuga ngo inkotanyi zateye kandi mu byo zigambiriye icyambere ni ukugarura ubuhake, ni ukuzica abanyabwenge, no kuzakorera abahutu jenoside. iryo jambo jenoside riri muri iyo nyandiko, mu nyandiko mpine. 91 aravuga ko barategura jenoside. 92 ati muri 59 twari abana turabareka baragenda. urumva ko ideology iragenda. 91 umuntu w'91 Musangamfura Sixbert na kinyamateka baributse 59. muri 42 Mugesera nawe
aricuza impamvu 59 baretse abantu bakagenda kandi afite imyaka 6. Urumva niho nakubwiraga nti ya ideology ukuntu igenda yinjira muri za generation ikinjira muri za generation 59 Mugesera afite 6, wenda musanga mfura yarakivuka ariko ati kagahoro wakagarura tukongera gusinzira nyuma y'amezi 2, ntabwo ari nyuma y'amezi 2, nyuma y'amezi 4 mu kwezi kwa 4 ku 91 Habyarimana yarimo nawe avuga ngo dukwiye kureba ukuntu tuzirinda tukaza ubuvivi n'ubuvivure bwacu buzagira amahoro. Iki kintu inkovu zacu zikomorwa burundu, iyo burundu niyo solution finale yagiye ikoreshwa no mu gihe cy'abayahudi. Icyo kintu cya burundu twongere dusinzire imyaka 30 turya turyama dusinzira nta. Reka tugaruke kuri buriya buhamya none wari ugarutse ku gihe cya hafi bamwe bashobora guhita banibuka vuba, ariko Dr Emile ndetse na Odette Nyiramirimo baradufasha kumva urwo rugendo muri kaminuza muhavuye. Reka mvuge ngo mutanze amahoro y'abandi da. Muhavuye mukigendera wagiye Jewe vuye muri kaminuza muri 72 na 3 nahunze. Icyo gihe nahungiye urugendo rurerure ariko naciye Tanzania, Nyarubuye, Akagera, Tanzania ahantu hitwa Rurenge, Ngara, aho hose urahazi wowe ni wanyu. Noneho mara umwaka umwe Burundi njya gukomeza amashuri muri Senegal, muri Senegal ubwo icyitwa u Rwanda urarugendera mu mutima ariko nta cyangombwa ruguha no kwirwanaho, ahubwo ubuhigwa kubera ko leta y'u Rwanda yakoreshaga za ambasade guhiga cyane cyane abanyeshuri bahunze nyine. Aho ngaho twari turi muri Senegal, hari abanyeshuri baje kuri buruse z'u Rwanda, ariko washakaga kugira ngo aganire amenyane n'abanyeshuri b'impunzi bamukatiraga buruse, ku buryo baranadutinyaga rwose. Wabonaga yuko bashaka no kwiyoberanya ngo ntibamenye ko ari Abanyarwanda, bakibita Abanyekongo kandi aribo Abanyarwanda babonye buruse ya leta. Urumva ari iterabwoba rikomeye cyane, mbega riterwa na za ambasade aho ziri hose. Ntabwo mbega kuva mu gihugu nawe guha amahoro, ufite ubuzima butoroshye kubera yuko nta muntu uba ugushyigikiye, abantu ufite igipapuro cya Loni ariko nta wundi muntu. Aho ugeze hose kubona viza yo kwinjira mu kindi gihugu ari ibintu bigoye cyane, kugira ngo ubone ikigutunga ari ibintu bigoye cyane. Wagiye nka Rwamasirabo Emile, ababyeyi urabasiga, mwagiye nk'umuryango? Ababyeyi basohotse mu gihugu kwabo, kuko dusohoka muri kaminuza baraduhigaga, hari bariyeri ahantu hose ari ukugenda mwihisha. Tugenda twihisha tuza gusohoka, ababyeyi tubasiga aho ngaho baza guhunga nabo nyuma. Reka dusubire Rutsiro. Honorable Odetta nabo watubwiye icyo gihe ko ari muri tronkome, ariko reka twihutishe igihe. Ndetse wakunze no kuvuga uti nari umwana sinamenyaga ibirimo kuba, ariko nyuma za mvugo yavuze renda twihuse tukagera no muri za 90 inkotanyi zitangije urugamba rwo kubohora igihugu. Mwumvise ko Musanga Mfura Sixbert yareruye ikagahoro aho wari uri. Izi mvugo zagiraga aya marenga, ako gahoro twongere twibutse iby'icyo gihe, nyabuna murakabije gusinzira. Wahuye nazo, warazumvise, wabonaga zakirwa gute aho wari? Narazumvise cyane. Yenda nsubiye inyuma gato ko hari icyo na Tom Ndahiro yigeze kuvuga ngo nze kubabwira. Batwirukanye mu kigo cy'Inyamasheke muri 73, hari tariki 29 z'ukwa kabiri sinzazibagirwa. Tugeze mu nzira kuko twaje n'abakobwa berekeza
mu gice cya Kibuye, ubwo njye nagombaga gukomeza jyenyine nerekeza i Kayobe. Ngeze rero mu nzira twarenze ahantu hitwa Kwihanika, kuko niho twacumbitse hambere ababikira baho. Tugize Imana tubona ahantu bategeye bisi natwe tuhajya, ariko tuhageze tumaze kwinjira muri bisi, umukomvuwayeri ati abakobwa binjiye muri bisi ntibahaguruke. Turahaguruka. Ati ntabwo muzi gusoma? Tuzi gusoma. Ntabwo mwabonye ko kuri bisi handitseho bisi y'abahutu? Ubwo icyo gihe bahise bafata udukapu twari dufite bajugunya hanze, nuko turasohoka turongera kugenda n'amaguru. Byari byanditseho se koko ngo ni bisi y'abahutu? Byari byanditse. Bari bandikishije urutoki, urareba uriya muhanda byari ibyondo. Bisi rero yabaga nuko zari icyatsi kibisi, wabaga utakibona n'ibara icyondo cy'icyango utayiho rwose. Noneho bandikisha urutoki kuri cya cyondo kuri bisi. Rwose narabyisomeye ngo bisi ni iy'abahutu. Hanyuma ubu turaganira tuributsa ayo mateka, ibimenyetso n'amarenga byifashishijwe muri propagande yo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside. Hari urubyiruko rudukurikiye honorable, ejo bundi ubwo iki cyorezo cya coronavirus cyatangiraga, leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cyo kujya gucyura abanyeshuri bose. None uravuze uti icyo gihe twebwe bari batwirukanye mu ishuri, abandi basigaye biga. Hari umwana wakenera kuva, ese mwe mwaratashye abandi basigara mu ishuri nkaho nta kibazo? Abandi basigaye biga rwose nta kibazo. Umwaka urarangira, naho twebwe twaragiye twicara iwacu. Ndetse yenda kugira ngo nihutishe uko njye byangerekeye, ngeze ku Kibuye nahuye n'abantu b'iwacu bari bavuye i Butare nabo babirukanye, ariko bahungiye i Burundi, bavuga bati turagenda duce Cyangugu, duce Bukavu, tuzajya i Burundi. Bati Odeta nawe ngwino tugende. Ntoya, ntabwo nagenda ntazi ko ababyeyi banjye bariho cyangwa bapfuye. Umwe muri bo twari duturanye witwaga Gregoire Gakuba aramperekeza, ku buryo twaje ngera hano iwacu. Mpageze rero nasanze bari ku gihuru. Inka zacu icyo gihe bari bamaze kwicamo n'inka nka kimwe cya kabiri, ku gasozi rwose bazica izuba riva bakarya, bakumva nta kibazo. Na prefe wo ku Gisenyi icyo gihe yaje avugira disikuru aha haruguru hari Bege, aravuga ati baturage ntabwo mwari muzi ko inyama zisupezwa amata? Iryo jambo yararivuze ati ntabwo amata ari ay'abariya gusa bayiriye, mwe mushobora gufata inyama mukazisomeza amata. Icyo gihe inka zose zaraye zitemwe, bati baduhaye uruhusa, kandi yari yatanze koko. Ngiye rero rwose amarenga akomeye yo kwitwara burye ni mwice, kandi bakabivuga bateruye, ariko abo kubwira hanyuma ndumva kominikasiyo itarimo kumera neza, baraza kudufasha ku ruhande rwa tekinike. Tom, tugarutse rero, wavuze ibintu bingahe biranga ingengabitekerezo ya jenoside ariko no kuyikwirakwiza. Watubwiye iby'abacurabwenge. Abo bacurabwenge twagiye tubumva, abo bategetsi Odeta Nyiramirimo arabavuga, harimo abo basirikare bakuru bazaga muri kaminuza, Dr Emilie yabivuze. Hanyuma n'ubwo buryo ngo nta sano abantu bafitanye, leta yari yabivuze. Hari rero icyo wise ngo kurakaza abantu. Kurakaza abantu muri iyi myaka yose byagiye bikorwa biti? Kurakaza abantu igihe cyose abategurwa kuzakora jenoside, abategurwa kuzakora jenoside ideologue barabarakaza.
nigeze kuvuga ku kijyanye n'inyandiko Mugesera yanditse, yari inyandiko mpine, inasohokana no muri Reve hano mu Rwanda, ariko mu mahanga bagenda bayikwiza mu binyamakuru. Ibyo kuvuga ngo inkotanyi zirashaka gukorera jenoside abahutu, ariko zirashaka n'ubwami, kuzakora n'ubwami mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko Zaire, u Rwanda, Burundi, Uganda na Tanzania. Ibyo niko byanditse ngo, kandi ngo zikoresha ikimenyetso cya swastika y'abanazi kurwagami. Iyo ni inyandiko 92 yanditswe na Mugesera. Urumva avuga ko, urumva ibyo bazakora barabigereka, bafite isano ibyo bakora ni nk'ibya Hitler, akabigaragariza ibimenyetso se, kuko rero gutegura jenoside yari docteur Kamemo, ntabwo docteur ariko inyandiko itagira ibimenyetso mwayishyira ahagaragara. biterwa n'icyo yandikira. icya mbere, kumwita docteur ibyo nta sicyo jenoside itegurwa n'abanyabwenge, ntitegurwa n'umuntu utarize. Iyo nyandiko ya Veritas itegura abantu ko abantu bugarijwe, kubagereranya na Hitler. Mugesera si igitekerezo yari ari ubwa mbere ari bukivuze. Byaravuzwe muri 1964 muri disikuru y'Amakuza, ko inyenzi zakoraga ubwicanyi, ndavuga disikuru ye. Muri 72 muri ka gatabo nakubwiye, hari aho bavuga ngo nk'uko abahitleri babyadukanye i Burayi, abatutsi nabo bari bazi ko ibi n'ibi, simvuze ibikurikiyeho. Ariko urumva kugereranya abakora jenoside nibo bagereranya abakorerwa jenoside baragereranywa n'abakoreje jenoside i Burayi. Iyo disikuru yaravuzwe na Makuza muri 1964. Ubwo bwicanyi butwererwa abatutsi unasanga no mu bya RDR. Iyo muri 1964 mu kwezi kwa gatatu kwa kane, Makuza aravuga ngo impamvu abaturage barakaye, ati ingabo zacu zatabaranye ingoga, ziharwana urw'umuziringano, zimaze gukubita inshuro umunsi umwe uzira wa kabiri, zisagara zirarura intumbi, zishwe urupfu rubi n'izo nyangarwanda. Ndagaruka ku izina nyangarwanda nyuma. Hari ab'inyenzi zaciye amaboko cyangwa amaguru, hari abo zari zakuyemo amaso, hari abo zari zamennye umutwe zibakubita inyundo, hari abagabo zari zashahuye n'abagore zabamennye inda. Urumva ahangaha simvuze idisikuru kuko ni ndende. Iyi disikuru igaragara mu binyamakuru byasohotse muri 1991 na 2 na 3, igihe ntabwo cyatwemerera. Ariko iyo mvugo ikoreshwa yo kurakaza abantu ni iyihe? Nakubwiye ko gatoya tujye ku ndirimbo ya Bikindi nibura ebyiri. Indirimbo yitwa Twasezereye. Iyo ndirimbo Twasezereye yo 1989, u Rwanda rubona ubwigenge kwa 1925, yaje kuba populaire cyane mu gihe cya jenoside. Ariko impamvu ni iki iyo ndirimbo yabaga yamenyekanye cyane? Ahantu, ndavuga ahantu habiri. Uko yikiriza twasezereye ingoyi mbi ya cyami na gihake na gikoronize, ingoyi mbi ya gihake na gikoronize, birajyana tubona demokarasi twizihiye, ngo izo twimira ubwigenge. Ariko wibuke ukuntu iyo ndirimbo yacuranwaga, yarimo
umuziki mwiza uryoheye amatwi. ariko reka ahantu ijya gusoza niho hantu hakomeye unyemerere yaragiye afata buri munyarwanda wese mu cyiciro cyose akajya amubwira ngo mbabare bivuge byose rubyiruko tumaze ingahe mbe banyarwa 20 tumaze ingahe mbe banyarwa rubyiruko rw'u Rwanda aho murayizi urumva uze kumva kategori zose aho yemwe bahungu aho murayizi yemwe bakobwa aho murayizi yemwe aho bahungu murayizi akabasubiramo rubyiruko rw'u Rwanda aho murayizi wumvise 25 ariko ikigeni 25 ariko yasubirwagamo 94 rubyiruko rw'u Rwanda wumva insoro rubyiruko rugenda rusubirwamo rubyiruko rw'u Rwanda murayizi tumaze ingahe b'abanyarwanda bagabo bibikwerere murabizi wumva abagabo bikwerere bagore bamajigije aho murayizi murayibabwire yemwe basaza message ku basaza bibwira abato bakecuru namwe murayibabwire nimwe mwarayo majoro yemwe abahungu aho murayizi akagaruka ku bahungu yemwe abakobwa aho murayizi bagabo bibikwerere murayizi bagore bamajigije aho murayizi abangavu ingimbe aho murayizi yemwe bahungu aho murayizi yemwe bakobwa aho murayizi ndi mbisoma wagira ngo wenda ndasubiramo amagambo ariko ririmbwaga rubyiruko rw'u Rwanda aho murayizi imitaga nk'iyo ntimukayitunge amajoro nk'ayo ntimukayarare imitaga nk'iyo ntimukayitunge akongera akabisubiramo amajoro nk'ayo ntimukayarare ibihe nk'ibyo ntimukabitunge urumva ibice byose by'umuryango mugari arimo arabitongera umutongero nk'uwo wakurikirana rero n'indirimbo yaririmbye yitwa Akabyutso urumva wanze wumve akabyutso n'intabaza kubyutsa no gutabaza akabyutso n'intabaza mu kabyutso n'intabaza ahanini akoresha ururimi y'imvugo ibwira abantu bakuru kurusha urubyiruko kuko abakuru nibo bagomba kubwira abato urumva ntakoresha amazina nk'amazina y'ahantu ntakoresha amakomine na prefecture akoresha ubwishaza akoresha ubwanacyambwe akoresha akanage akoresha ubuganza akoresha igisaka amateka avuga n'aya kera ariko akavuga ati yajya kuraguza ati muradutsindire uwo muzimu utera gushyanga zagwiyo akajya kuraguza ubajya kuraguza ari uje kuraguza ari Mutabazi kwa birya abayoboke birya abayoboke ubwabyo birimo iyo nyito ubwayo ni ukuvuga ngo uzarya n'uzayoboka politike yacu Mutabazi ujya gushakisha insinzi yarangiza guverinoma y'abicanyi igiyeho yita guverinoma y'iki y'abatabazi muri make kuri wowe ni amarenga ariko yaganaga kuko ariho yavugaga ibiriho urumva ni ibintu none se reka nsubire Rutsiro honorable Odeta Nyiramirimo nibyo Tom nk'umushakashatsi asubije amaso inyuma aravuga ati hakoreshejwe aya marenga bayashyiramo incurango nziza ibi bintu ngo byabirya abayoboke ibi bya bene Sebahinzi n'ibindi ari bugenda garukaho ngira ngo noneho wari umaze gukura utakivuga uti twari abana aho noneho uko wabirebaga abaturage barabyumvaga ese ni amarenga yumvikanaga ako kanya yewe byahitaga byumvikana abaturage mu cyaro ziriya mbyino zuriya mugabo ntinya no gusubira mu izina rye abaturage barazibyinaga cyane cyane iriya yitwa jyewe nanga ibihutu bimwe by'ibyihuture ugasanga n'abaturage barabiganira mbese sha nawe uri mu byihuture ugasanga rero
abaturage barabyumva noneho n'abavugwa bagomba kugira ubwoba bakabugira pe kuko nimugoroba iyo twabaga tuvuye mu kazi icyo gihe narakoraga nari i Kigali twaragendaga tugahura ese biriya bintu buriya byavuye he tukavuga ese mama ikindi aba yapfuye ugasanga ibyo ari byo byose byarumvikana ntabwo byabaga biri byonyine byabaga bigendanye n'itangazamakuru ry'icyo gihe ab'icyo gihe baribuka ibyo yabaga yasohoye yibutse amategeko y'abahutu amwe yari yaravuzwe na Gitera kera ariko kwangura ikongera akayasohora ubwo habaga hasohoka n'irindi tangazo ry'abasirikari ryiswe amasasu amasasu rero bagasobanura bavuga uburyo umututsi ari umwanzi kandi ariwe bagomba guhiga. honorable muratwihanganira ntabwo ari ukubaca mu ijambo si ukubaca mu ijambo kenshi ngira ngo biri buze gusaba ko mwiyegereza iyo mikorofone iri kuri iyo mikorofone kugira ngo ijwi risohoke neza mu kanya turongera tugaruke mu gukomeza igitekerezo cyanyu. Dr Emile Rwamasirabo nigeze kubaza Tom Ndahiro nti ibyo ari byo byose yatubwiye inyandiko yasohotse muri La Relève icyo gitwaga La Relève ntekereza ko icyo cyari ikinyamakuru cyandika mu gifaransa bivuga ngo uwandikaga icyo gihe yabaga cyane cyane aba ashaka kubwira ari abize ndetse n'abashoboraga no kubijyana hanze nk'uwari hanze izi nyandiko nk'izo zashoboraga kugera hanze haba hari le débat intellectuel zabibayeho kujya impaka abantu bakaba habona bavuga batari ko ibintu si byo izo débat zarabaga ariko urumva urwego zari ziriho rimwe na rimwe nk'abanyamahanga ntabwo ibyo ngibyo babyumvaga uko bumvaga ari ibintu bidashoboka mbega ibintu byandikwaga mu Rwanda wasanga kenshi na kenshi batinya yuko bigera hanze kuko ni ibintu bitabaho ni ibintu bitavugwa ubu ngubu nta muntu muzima ibihugu byinshi bifite amategeko arwanya abantu bigisha amacakubiri ku buryo bugaragara ku buryo deba zabagaho nkeya cyane mu banyarwanda gusa ntabwo byageraga hanze kuko nta n'ikinyamakuru cyashobora gutinyuka kubigeza hanze ni ukuvuga ngo byari ibintu twavuga ngo bifungiraniye mu banyarwanda bifungiye mu banyarwanda biteye isoni kubigeza hanze ko ni ibintu bitabaho ahandi bifite n'amategeko birwanya. Tom uretse ko iyo nyandiko ya Mugesera yo yagize nzi ikinyamakuru cya Tanzania cyayanditse mu cyongereza hari ikinyamakuru burya cy'Ubugande ibinyamakuru by'Ubugande bibiri byayanditse mu cyongereza kandi ari nka sponsored features urabona za ambassade zaragendaga zigatanga amafaranga bakabigeza nyibona mu cyongereza bwa mbere nayikuye muri icyo kinyamakuru cya The Family cyitwa The Family Mirror ariko Shariat na Citizen z'Ubugande zarabyanditse hanyuma hari n'ikinyamakuru cyo muri Congo Zaire icyo gihe cyabyanditse ariko arabisoma gukumva atari ibintu ubundi bisanzwe umuntu arimo aravuga ngo inkotanyi zirashaka gukora jenoside ni ibiki icyambere iyo jenoside ni ijambo abantu ntibanariherukaga kumva ibyo ari byo no gukoresha amagambo arimo nka extermination kurimbura abantu yararikoresheje muri iyo nyandiko ngufi cyane yari depuriya ngo yayikoranye n'abagore bari abadepite icyo gihe ariko ukibaza uti ibyo ngibyo byari biki ariko wibuke ko ibyo bitekerezo urimo uvuga ngo ntabwo ari byo abantu bize ya mategeko 10 yitwa ay'abahutu yasohotse muri kangura ntabwo yanditswe mu kinyarwanda yanditswe mu gifaransa
yandikwa mu gifaransa titire y'inkuru yasohotsemo cyari igice cya 5 cyari appel à la conscience de Bahutu, kuvuga ngo ni nko gukangura ubwoko ko nyamuneka ubwo ni bwa bumwe. Izi ndirimbo wumve iyo nanga Abahutu batibuka, nanga Abahutu byihuture, nanga Abahutu bareba inzira ubugari, nanga Abahutu bagenda bagize bate, nanga. Ariko ibi nabyo byagendaga muri disikuru Habyarimana. Nawe yari umujenosideri Kabombo, nawe ko niwe muntu wavuze ngo ndikinani cyane ni abagome n'abagambanyi. Abagome n'abagambanyi, abagome n'abatutsi, abagambanyi n'abahutu abo bikindi yanga, akanashiramo agashira n'isoni ngo niba mbanga ndamaze. Mwariko ngo Imana tugira iwacu nuko ari bake cyane, ni kanaka benshi babatoraguye ku itariki ya 7 barabica. Urebye abo bashakaga bita abagambanyi, bamwe babishe ku itariki ya 7, abandi bagenda babashakisha ariko babamaraho. Hari n'abandi bagize amahirwe ntibabica, ariko imvugo akoresha akagenda babwira ngo yewe nanga ibihutu bidashishoza, bateranya bigatemana, bikayigura bikarwana intambara bitazi imvano yayo. Uyu munsi muri 2011 twagira Mungu yagiye ahantu yitwaruwe mu Bufaransa, avuga ko yicuza kuba atarafatanyije n'abandi. Ya ideology ko ideology ushobora guhunguka ugenda ukajya mu Bubiligi, ideology yari mu Rwanda ikagusangayo kuko ntabwo ibigeze kuvamo. Ibi rero nibyo urareba ugavuga uti ni imvugo ki bakoresha. Ahangaha ntabwo wumva avugamo Abahutu keretse yavuga ko abanga, ariko indagwa zijya arimo aratabariza umuhinzi na bene se bahinzi. Ntabwo avugamo icyo Honorable Odette yavugaga, atuwasangaga abantu babyina kandi babyumva. Iyo utangira kuvuga ngo mbwira bumva ubwira uwumva, kubera ko abandi nabo bakamwikiriza ngo turakumva, sigaho wirinda kuwiruha. nta marenga baziranye, ni ibintu baziranye bigaruka kuri bigusubiza muri 72 na 3, aho wasangaga Emile arazindutse asanze abantu barumva amaradiyo, we ntazi ibyabaye. Nyiramirimo ari Nyamasheke, barimo baramubwira, arahura n'abantu bagasanga barakaye, bisi bayanditseho umukonvoyeri, urumva. Ariko iri jambo mbwira bumva ntabwo ryazanywe na Bikindi, ryahoze n'umuntu wandikaga muri kinyamateka yita mbwira ubumva. Nuvuga ngo nta kintu gishya muri witwaje impapuro nyinshi nabonye mbona kangura wayizaniye iki, imwe mu mateka yayo kuri ugereranyije n'ibyo tuganiraho by'ibimenyetso n'amarenga. Dusigaranye iminota hafi nk'itanu. RTRM isohotse, ni muri kangura, nafashe fotokopi kangura nomero 46. Iravuga ngo ngeze hasa niyicaranye na baragwiza, aravuga ngo ngeze akavuga ngo abumva radiyo y'abaharanira ubusugire bwa Repubulika muri maso, ni ngeze hasane ubasaba guharanira ubumwe bwanyu, turi kuvugira ku murongo wa FM kuri radiyo yacu. Undi akamusubiza ngo ingufu za rubanda nyamwinshi nizo zatumye tugera kuri radiyo RTRM, turi kumwe. Yari Hitimana Noheli, mwaramutseho. Hanyuma hasi ngo radiyo televiziyo y'abaharanira Repubulika. Hano harimo kode nyinshi.
radiyo y'abaharanira y'ubusugire bwa repubulika, aha ntabwo avuzemo abahutu ariko baravuga abahutu ariko b'intagondwa cyane, nibo ba nyiri repubulika se cyane iyo bavuze abaharanira repubulika kurya rero bahita biyumva bonyine. Repubulika bivuga igihugu cy'abahutu mu mvugo yabo, mu mvugo zabo, mvugo y'icyo gihe ihera kera kugeza ubu. Niyo bavuze demokarasi nicyo baba bavuga, ni igihugu cya nyamwinshi, rubanda nyamwinshi, ingufu za rubanda nyamwinshi, bene sebahinzi, abazi inyungu z'akamarampaka. Urumva izo reka ngo nakire n'ibindi. Icyo iyo bavuze bashatse bageze muri Kongo, ndaza kubivugaho, hari Kangura na 32. Muri Zaire abatutsi barashirira ku icumu, abatutsi barashirira ku icumu nyuma y'urupfu rwa Bisengimana. Vive l'unité de Bahutu dans un pays uni et pacifique. Ubumwe. Kangura nomero 40. Hari umuntu ufite bashushanyije Kayibanda arimo avugira muri megafone ngo bana b'abahutu mwirwaneho, mukoresha intwaro zose zishoboka kuko inyenzi zanze kuva kwizima. Hamwe akoresheje abahutu, ahandi akoresheje inyenzi. Hano noneho abiruka harimo igishushanyo cyerekana ko ari Kigeli. Ndabizi iyo bahutu barakaye akacu kaba kashobotse, ariko urumva kode hamwe barakoresha abahutu, ahandi bakoresha abatutsi. Icyo rero ni ikintu kikwereka ko nta rangaje kode. Ngaruke gatoya nari navuze ndajya muri Zaire muri 1995, impunzi zashyizeho ishyaka ryitwa RDR. Ni ihuriro ry'abaharanira gucyura impunzi na demokarasi mu Rwanda. Gucyura impunzi na demokarasi, kuko nta demokarasi hari bo badahari. Ubutegetsi nuvuga ngo mu Rwanda, iyo bavuga ngo u Rwanda haba igitugu, hari iki, suko haba hari igitugu, nuko haba hatari ubutegetsi birimo umuntu utari muhutu kandi umuhutu w'intagondwa. Baza kurihindura baravuga ngo ni ihuriro riharanira ririmo abaharanira repubulika na demokarasi. Ariko reba ugasanga niyo sederi yari iki, yavuga iki, yari coalition pour la défense de la république, yari ihuriro ry'abaharanira repubulika, ubusugire bwa repubulika. Hanyuma se ikinyamakuru cyayo bagiraga ikinyamakuru, iyi Kangura yavugaga iki, nijwi rya rubanda nyamwinshi. No se ntabwo ariko babivuze, nijwi rishinzwe kurengera no gukangura rubanda nyamwinshi. Yasinziriye. Turi kuri izi za mvugo shusho, za mvugo zisubira muri 72 ko abantu basinziriye bo bakaza kubakanga. Nyemerera rero dusigaranye iminota 6, buri muntu arafata iminota 2. Irutsiro Honorable Odeta, nibyo habaye ibintu byinshi byaciye mu marenga, binyura no mu mvugo zeruye. Ugera ubwo tunatubwira uti noneho byageze aho n'abaturanyi barerura bakajya batubwira se ngo nawe uri mu bihutuye, ese nawe uri mu byitso. Habaye ibintu byinshi, ntabwo iminota y'ikiganiro uyu munsi byose twabivuga, tuzakomeza kugenda tubigarukaho. Ariko noneho umwana uyu munsi wa none, kuko ingengabitekerezo iracyakwirakwizwa y'amacakubiri na jenoside cyane mu mahanga, mu byandikwa, ese byakorohera umwana w'ubu ngubu utarabaye muri ibi kumenya ngo iyi mvugo ihisha urwango? Ntabwo byamworohera, ariko ni nacyo gituma abantu twari duhari, ababikurikiye nk'abo bashakashatsi ba Tomu, twese dukwiye kubyandika kugira ngo umwana azasobanukirwe.
ndetse n'abari bahari nk'abana bacu bari bakuru bajya babitubaza uyu munsi bakatubwira batari ko ibi bintu murabizi icyo gihe ko mwari bakuru mwarabikurikiraga tuti bikabatangaza batari ko mwari abasazi ubundi kuki mutahunga ntabwo mwabibonaga ko bazabica tukababwira tuti twe twari abaganga tuvura twumva ibyo ari byo byose imishyikirano yarusha irimo irakorwa ntabwo bazaba bakitwishe kandi tukumva twe akazi kacu ari ukugirira abantu neza ari umuhutu ari umututsi ari umutwa wese bamufataga kimwe ntawe twasubizaga inyuma tukumva n'ubwo ayo marenga yari ahari ariko kugira ngo twemere ngo dushobora kwicwa ni itariki indwi uyu munsi wageze batangiye kuduhamagara abantu batubwira ko kanaka baramwishe kanaka arapfuye icyo gihe twamenye koko jenoside yari yaciye amarenga mbere yatangiye gushyirwa mu bikorwa. honorable reka tubashimire kandi mukomeze gukomera twibuke twiyubaka murakoze cyane. Murakoze cyane baruje. Murakoze cyane. Dr Emile ni umunota umwe hanyuma na Tom umunota umwe dusoza uyu munsi imyaka 26 twibuka umuntu asubije amaso inyuma biriya bintu bimwe byakozwe ari ingengabitekerezo nyine uyu munsi bipfunyitse noneho mu cyitwa ngo ni uburenganzira bwo kwishyura ukizana bwo kuvuga icyo umuntu ashatse abana bazabitandukanya bate freedom of expression no kurwanya imvugo n'amarenga byose biganisha kuri jenoside. Murakoze barore icyo nabivugaho ni uko ingengabitekerezo mbega ni ikintu gikomeye ni ikintu kidapfa kugenda kimara imyaka kandi ingaruka zayo zikamara igihe kirekire bikagira n'ingaruka zikomeye cyane ku bantu n'ibihugu muri rusange nk'abana abo twita abana nk'uko mubizi igice kimwe kinini cy'abanyarwanda kiri munsi y'imyaka 30 wagera muri 35 ugasanga barenze 70%. Ni ukuvuga rero yuko habo bana urwo rubyiruko rugomba kumva neza ingengabitekerezo yavuye hano mbega twagiye twerekana ibimenyetso twerekana ukuntu marenga genda agakoreshwa nkaba nizeye yuko hazabaho n'igihe cyo gucukumbura kugira ngo turebe aho yaturutse kuko igihe leta itangiye nabi ifite ingengabitekerezo leta igashingira ibitekerezo mbega ibyo wakwita indangagaciro mbi za leta zigatangira ku ngengabitekerezo bigira ingaruka mbi kandi mu myaka myinshi cyane. Murakoze cyane. Ni ngombwa rero yuko iki kintu kitazibagirana urebye cyane cyane n'impinduka yashoboye kuboneka mu Rwanda nyuma ya 1994 leta y'u Rwanda nshya ihinduye indangagaciro zigenga ubuyobozi bw'abaturage. Murakoze cyane Tom Ndahiro. Niba abahembereye bakanifashisha propaganda yo kwibutsa amateka ngo ni mwibuke rubyiruko bagore b'amajigije abagabo b'ibikwerere aho murayizi uyu munsi cyane turibanda ku rubyiruko umuntu wabwirwa ngo no kwibuka none ubwo no kwibutsa amateka agashaka kurwanya kwibuka ko ari ukwibutsa amateka kugira ngo nyine ngo abantu bakomeze barakare bigeze ukoresha ijambo kurakara kwihorera n'ibindi we yabusuye wabwira umwana atyo akwiye gukosorwa ati icya mbere ni uko iyo umuntu yibutse ibi uyu mwaka turibuka dufite n'ikibazo cya coronavirus. Hari umuntu wabigizemo urwenya avuga ngo nari nzi ko mu mwaka wa 2020
tuzaba tugenda mu mabisi adafite abashoferi ati none turiga gukaraba. Icyo nshaka kuvuga ni iki, nuko buriya hari ibintu ugomba kwibaza ko bitagomba kugenda, kuko uburwayi turi hamwe n'umuganga, burya bazi urupfu kurusha abandi, niyo mpamvu bashaka umuti. Urubyiruko rwa none rukwiye kumenya cyane, mu gihe twibuka niba umwana avuga ati ariko byagenze bite kugira ngo bigere aha, ni ngombwa ko iyo nzira uyimutwaramo, ukamubwira uti ababicanyi ntabwo bavutse ari bo, barabyigishijwe. 59 Mugesera yari afite imyaka 6. Ubwo bugome yabukuye mu ishuri. Kanaka umuntu wari ufite imyaka 25 muri 1994 yari yaravutse muri 69. Ubwo bugome yabugiyemo ate? Hari umuntu wabumushyizemo. Byagenze bite kugira ngo umuntu yice abana yibyariye? Dufite igitabo cy'umuntu uriya Nsengimana wanditse igitabo cyaho nyina yimazeho abana. Byagenze bite? Umuryango rero utibaza ibyo, waba nk'aho umuryango mu Kinyarwanda bavuga ngo umuryango utazimura urazima. Tugomba kuba nk'abantu bakora pathologist, bajya gukora autopsy kugira ngo bamenye indwara kugeza n'umuntu apfuye, ngo ikisha umuntu ni iki. Tugaruka kuri cya kintu ngo nta mwana uvuka ari mubi. Ububi n'ubwiza arabwigishwa, arabwiga. Nta muntu ukeneye gutekereza ibi bintu ko ari bibi. Tubivuga nk'abantu twabibonye cyangwa twagize ubushake bwo kubisoma kugira ngo dukingire abato. Iyo hagira umuntu uvuga ngo imvugo ya Kanyaruka Yozefu Gitera ibyo bavuze ni bibi, ntibiyo twarageze kuri ibi. Iyo tuvuga ngo ibyo Kayibanda yakoze ni bibi, ntabwo tuba twarageze kuri ibi. Ariko tufite ikibazo cy'uko noneho hari abantu batangiye kuba generation z'ubwicanyi zigisha jenoside. Ubu abuzukuru ba Dominique Mbonyumutwa nibo bigisha discours binyuze byaravuye kuri se w'ababyaye. Uyu munsi muri Jambo News harimo umuntu witwa Rorwase, arabikura kuri nyina, nawe ukigisha jenoside, noneho akoresheje itangazamakuru kuri murandasi. Noneho ikibazo gihari nuko tekinoloji ihari irafasha gukwiza urwango nta sans frontiere, wa mugani ngo nta mupaka. Ni byiza ko icyo kintu kimenyekana. Urakoze cyane. Reka dushimire abatumirwa twari kumwe. Twagarutse cyane ku mizi ya jenoside yakorewe Abatutsi, ariko twebwe muri uyu mwanya twibanze ku bimenyetso n'amarenga n'imvugo zagiye zikoreshwa nuko byagiye byumvikana. Mushakashatsi ati ntawuvukana ubujenosideri, arabwigishwa, arabutozwa. Ucunge, usuzume ibyo wigishijwe, ibyo wamize. Niba umuganga turi kumwe hano akoze autopsy atagusangamo ubwo burozi, kuko yavuze ngo kwibuka ni nko kujya kureba ukavuga ngo ariko ikintu cyisha aba bantu ni iki, cyatewe n'iki, cyavurwa n'iki. Reka duhinira aha, dukomeze kwibuka, twiyubaka.